uyu mukobwa Jojo yaje ahangaha ku ruhande avuga ati ubwo twagiye mu mujyi muri iryo joro, ati ibintu byose byari birimo kugenda neza, ndetse nyine ndimo kwibaza impamvu. Ubwo icyo gihe naje gukonvenka inshuti yanjye kugira ngo nanjye inyereke uburyo yakoreye amafaranga menshi cyane mu gihe gitoya cyane. Ni nyuma y'uko uyu mukobwa bamubwiye ko bamubabariye ubuzima bwe bakabutabara, ariko ntagire umuntu uzabibwira. None uyu mukobwa mu bantu arimo kubwira inkuru harimo umubyeyi cyangwa se umugore wa musore bakundanaga wapfuye, ndetse n'undi mugabo uri ahangaha. Ati iyo nshuti yanjye yabanje kubyanga cyangwa se yanga kumbwira ahantu yakuye amafaranga, bigaragara ko uyu mukobwa yaje kwicuza. Ati kubera ko yarazi risike zabizamo aramutse ambwiye ahantu yakuye amafaranga. Icyo gihe rero naje kumutakambira bikomeye cyane, nibwo yanjyanye ahantu kugira ngo ajye kunyereka nanjye. Uyu mukobwa yabivuze, arabivuze, kandi bari bamwiyamye. Akomeza kubabwira uburyo baje kwa Lodi Omega, cyagiye Lodi Omega babaza ati ninde muntu mushobora gupfira cyangwa se umuntu wapfira. Ari nabwo uyu mukobwa bahise bamuhitishamo kugira ngo atambe igitambo, agatamba igitambo cy'umusore bakundanaga kubera ko nawe ariwe yapfira. Uyu musore akaba ari uko nguko yapfuye. Umukobwa akaba ari nako bamuhaye agatambaro cyangwa se n'imbaraga nyine kugira ngo akomeze abikoreshe, kugira ngo ajye akangura uyu mukunzi we amukoreshe igihe abishakiye. Ari nabwo uyu mukobwa nyine yahisemo ko atazongera kuryamana n'undi muntu. None ejo bundi twarangije cyangwa se mu gace gaherutse tukaba twararangije, bamufashe ku ngufu. Wa mugabo yari yibye amafaranga, bombi inkuba zikabakubita. Ari nabwo uyu mukobwa bamubwiye ko naramuka bivuze bizaba ibibazo bikomeye cyane bishobora no kumutwara ubuzima bwe. None reba ahangaha arimwo kubivuga, yitegereza abangaba amaze kubibwira. Ni agace ka gatanu nuko nguko tugatangiye. Abangaba bibwiye nabo barebana, harimo wa mubyeyi ubwo nyine wari kuba nyirabukwe. Ati mama, umukobwa ari umukobwa Jojo. Ati mama, umukobwa apfukamana hano ku ruhande. Ati nsabye imbabazi ku rwego rurenze urugero. Ati ntabwo nari nzi ko bino bintu bizagenda uku nguko, ariko nsabye imbabazi zikomeye cyane. Ubwo nyine niwe wishe umuhungu cyangwa se umwana w'uyu mugore ngo bakundanaga, Cukuwe Buka. Ati aka kanya ndagutakambiye imbabazi, arapfukama ahangaha, ndetse uburyo bigaragara hano hantu hameze nko muri office, byanga byakunda hashobore no kuba ari no kuri polisi. Uyu mugore avuga ati mbese ushatse kuvuga ko wishe umwana wanjye w'umuhungu, none aka kanya ukaba urimo kunsaba imbabazi? Umukobwa avuga ati bino bintu ntabwo nari mbigamije. Umubyeyi avuga ati none aka kanya nkaba ntashobora no kubona n'umubiri we cyangwa se umurambo we basi. Umukobwa atakamba ati mumbabarire cyane. Ati none wagakobwa urimo kumbwira ngo sorry, bya bindi abantu baduhemukira bagatekereza ko ngo ejo bazaza kuvuga ngo mbabarirara ngo ndi sorry. Ntabwo bino bintu bikora. Niba udashaka kuzavuga sorry, rekera aho ngaho guhemuka cyangwa se ntuhemuke. Uyu mubyeyi yarababaye cyane, ndetse umukobwa aramusarana nyine. Sasa ahangaha ku ruhande, uyu mukobwa ari ahangaha ku ruhande muri iki cyumba, hari imbaraga zakubise uyu mukobwa ahita abyumva, ndetse ahita ahaguruka. Kumbe ni Nyagasani Omega wari waje ahangaha ku ruhande, aramwitegereza cyane. Ndetse nanone undi wicaye ahangaha nawe ndagusuhuje Nyagasani Omega. Uyu mugabo avuga ati hari ikibazo gikomeye cyane cyavutse kandi gikeneye konsani ikomeye cyane, kinakeneye atansiyo ikomeye cyane yacu, cyangwa se ko tukitaho mu buryo bwihutirwa cyane. Abakobwa bamwitegereza. Ati ni umukobwa Jojo yaviyoye umubiri we cyangwa se yangirije umubiri we n'amategeko agenga umubiri we, ndetse aryamana n'undi mugabo kandi ataragombaga kuryamana n'undi mugabo. Ndetse nanone ubwo imbaraga yari yarahawe n'uburinzi na Nyagasani wacu w'ikirenga, aka kanya akaba yabiviyoye byose. Abakobwa barahangaha. Ati bityo rero uriya mukobwa Jojo yabaye excommunicated from the sanctuary, cyangwa se yirukanwe muri sanctuary. Abakobwa bose barahangaha. Ati uriya mukobwa yagiye no kuri polisi ajya kuvuga ibintu byose uko bimeze, ndetse aka kanya ubwo turimo kuvugana ari muri custody ya polisi, cyangwa se ubupolisi iramubitse. Ati iyi nama turimo nonaha cyangwa se ibi ndimo kubabwira ni ukugira ngo mwese mbamenyeshe ko ngo mugomba kuba careful, mugomba kwitonda, cyangwa se nukubategeka kugira ngo mwitonde. Ibintu byanyu murimo gukora cyangwa se business mukora buri munsi muyikore mushyizemo ubucabwenge cyangwa se mwitonze cyane, ku buryo nta kintu cyadanje kigomba kuba. Uriya mukobwa ye exposinze cyangwa se yavuze cyangwa se yagaragaje sanctuary yacu kuri
polisi, nshobora gufata umwanzuro wo kujya kuvuga kuri polisi cyangwa se kuvugana nabo, cyangwa se undi muntu uwo ari we wese akagenda akajya kuvuga uguta umutwe kwanyu cyangwa se akavuga ibintu mubamo nyine tu. Ati bityo rero kubw'umutekano wanyu ndetse no kumererwa neza kwanyu, Sanctuary iri muri lockdown kugeza igihe tuzongera kubamenyeshereza cyangwa se igihe tuzongera gupangira. Ati inama yacu twari duteganije yo kuzongera guhura ibaye postponed ku itariki tuzongera nyine kubagezaho, cyangwa se communication tuzongera kubagezaho, tuzabamenyesha igihe inama yacu izabera. Bityo rero na recommendinga ko mujya low cyangwa se nyine mukora ibikorwa muciye bugufi cyane ukuntu, ndetse impression yanyu mukunda kugaragaza mukayihorera, cyangwa se kwa kundi mwigaragaza wenda ku basore n'ibiki byose mukabyihorera kugeza igihe ikibazo cy'uriya mukobwa Jojo kizakemukira cyangwa se kizavira mu nzira. Bano bakobwa barabyumva bavuga bati urakoze cyane Nyagasani Omega. Uyu mugabo arangije ahita acaho. Mbese bano bakobwa babe bitonze mu bintu barimo gukora muri iyi minsi kugira ngo ibintu byose bigende neza. Barabyumvise. Uyu nguyu yicara ku buriri ndetse arabyumva neza cyane. Lord Omega cyangwa se Nyagasani Omega yaje ahangaha ku ruhande. Umukobwa umwe cyangwa se inda imwe yasohotse ahangaha ihita yikanga cyane ihamusanga avuga ati ndagusuhuje Nyagasani wacu Omega. Uyu mugabo aruhutse umutima avuga ati Nyagasani wacu w'ikirenga yasabye ko uritaninga faveri cyangwa se umwishyura kuko hari faveri yigereze kuguhereza cya gihe. Uyu ni wa mukobwa waryamanye n'umusore, umusore nta mafaranga afite, noneho akamumuzuriraho gato y'uyu mukobwa amaze kumukubitisha inkuba kugira ngo umusore agere mu rugo abone gupfira iwabo mu mahoro. None baramubwiye ngo ugomba kuzishyura faveri Nyagasani w'ikirenga aguhaye. Icyo gihe cyo kwishyura faveri rero kirageze. N'uyu mukobwa yabitekerejeho arabyibuka byose ukuntu byagenze ubwo Nyagasani Omega yazuye uyu musore akamubwira ati ngaho taha. Ibyabaye byose amaze kubyibuka uyu nguyu yavuga ati yego Nyagasani Omega ndabyibuka ibintu byose ukuntu bimeze, ndetse aka kanya nditeguye kugira ngo iyo faveri nongere nyisubize. Uyu mugabo avuga ati Jojo yateje damage ikomeye cyane kuri Sanctuary cyangwa se yateje ibibazo bikomeye cyane kuri Sanctuary ubwo yagendaga akajya kuvugana na polisi. None aka kanya uhawe task ikomeye cyane, ndetse iyo task nta kindi ni inshingano zo kugenda uriya mukobwa ukajya kumwica. Nicyo kintu cyonyine ukwiriye gukora cyangwa se niyo favor ugiye kwishyura. Ati kubera ko afite resistance ikomeye cyane kandi ibintu yakoze bikaba bishobora guteza ibibazo kuri Sanctuary yacu, kandi ibintu byateza aramutse ateje Sanctuary yacu ibibazo byagorana cyane kongera kubikemura. Uyavuga ati ariko Nyagasani Omega none se ni gute iyo situation nshobora kuyitsinda cyangwa se mission y'umuntu umwe nshobora kuyitsinda? Nta nubwo nzi na division ya polisi cyangwa se station ya polisi wa mukobwa arimwo nonaha. None aka kanya nkaba ngomba no kujya kuri station ya polisi kugira ngo nice umuntu ukekwa. Ibyo ngibyo bimeze nkaho ari mission y'ubwiyahuzi. Uyu mugabo aruhutse umutima ati rwose wowe wikwiri guhangayika ngo ugire ibintu byinshi utekerezaho ngo ibyo ngibyo utazi, kuko turi buze kubikumenyera, cyangwa se kubera ko Nyagasani wacu w'ikirenga ya grantinze permission yo gufortifyinga imbaraga zawe, task yawe akaba yayigukemuriyeho bikeya cyane mbere yuko ujya kuyikora. Nko kubwira uyu mukobwa ko ahantu wenda Jojo ari ahazi bari mu mahano tubaraga two kugira ngo abashe kujya kwinjirayo, mbese we ari bugende atunganya mission neza cyane. Ati mereza ikiganza cyawe. Uyu mukobwa yarambuye ikiganza agihereza Lord Omega, nawe amwitegereza cyane. Lord Omega afunga amaso, umukobwa bamukubita ibibaraga, ndetse ubwo bino nibyo bita fortify, bari kumuhereza ibibaraga bikomeye cyane kugira ngo byibura uyu mukobwa agire imbaraga zikomeye cyane cyo kwinjira muri station ya polisi. Ati nonaha rero genda ujye gushimisha Nyagasani wacu w'ikirenga cyangwa se ujye kumutera ishema. Uyu nguyu avuga ati ndibuze kugarukana ikuzo, ndetse kandi umukobwa hita cyaho aragenda agiye kwica Jojo. Igora nini ikigiye umuhezo irutwa n'itongo ry'umukunzi. Uyu mukobwa Jojo arahangaha muri station ya polisi kugira ngo atange amakuru, ndetse uyu mukobwa Jojo arahangaha yatunguwe cyane n'ibyaje ahangaha. Kumbe uyu nguyu nuko yash, uyu ni wa wundi waryamanye na papa we ariko abantu mukenera umukira koko. Yaramubonye Jojo, mu kumubona aramwenyura cyane aruhutsa n'umutima. Ati bityo rero nari mbizi rwose ko byanga byakunda hari umuntu bagomba kohereza kugira ngo aze kunyica. N'ubundi igihe kimwe nari muri position nk'iyanyu, mbese nanjye nigeze kumera nkamwe, ibintu bimeze nk'uko nguko ntumwa nanjye nkajya gukora amamisiyo.
araseka cyane. Uyu nguyu akomeza kumwitegereza ati reka nizere ko ubizi ko uriya muntu azagukoresha nkuko nyine nanjye yankoresheje, gusa wagira expiration nyine ugahita ucaho. Uyavuga ati oya Jojo si uko nguko. Ati ni wowe wijugunye ku giti cyawe ubwo wemereraga undi mugabo kuryamana nawe. Uyavuga ati njye nashimuswe bampa ibiyobyabwenge ndetse barangije bamfata ku ngufu. None se utekereza ko nari kureka umugabo akaryamana nanjye ku bushake bwanjye ari amahitamo yanjye? Uyazunguza umutwe avuga ati ariko urwo ngurwo ntabwo ari urwitwazo. Uyu mukobwa ahita atangira kumukubitisha imbaraga. Bamuhaye imbaraga kugira ngo yice uyu mukobwa. Jojo atangira no kumuniga cyane. Ngo haye ikaze mu gasobanuye k'uyu munsi. Reba hano hasi ukanda ku ibuto ya like ndetse ukanda no kuri subscribe kugira ngo buri uko ngashyizeho uzajya ukabona bitakugoye. Akirimo kumuniga Mirima, niba ari Mirima wade nuko nguko yaje ahita kubita kano gakobwa kaje kwica Jojo. Nyagasani agakubitisha imbaraga. Bigaragara ko uyu mugabo aje kumutabara dore ko ahanganye na Lord Omega. Yaje gutabara uyu mukobwa Jojo ndetse aramumutesha uriya mukobwa ahita acaho aragenda. Nyagasani uyu mukobwa Jojo hari habuze gatoya kugira ngo bamwice. Ati ntuza kugira ubwoba mukobwa kuko njyewe ndi Mirima Odene, sinzi ukuntu bino bizira. Ati fata ikiganza cyanjye nonaha niba ushaka kubaho cyangwa se ugikeneye kubaho muri ubu buzima. Amazina yanjye nitwa Ancestor Inyase, ntabwo ndi intungane nta nubwo nigeze mvuga ko ndiyo. Nimero yanjye ni 0788207588, ukanyandikira kuri WhatsApp tukajya twiganirira bisanzwe. Isazi itagira umujyanama ikurikira umurambo mu mva. Uyu mukobwa nuko nguko yagarutse imbere ya Lord Omega avuga ati nyagasani wanjye Omega. Wapi hari habuze kanzinya cyane kugira ngo misiyo yanjye nyirangize ubwo umugabo wambaye ibintu by'umutuku yigaragarizaga hanyuma akankubita cyane. Ati nashakaga kumurwanya nanjye ariko naje kubona ko uwo mugabo akomeye cyane ari stronga ndetse anafite n'imbaraga zikomeye cyane kurusha njyewe. Uyu nguyu Mirima Rute ni wa muginga we. Lord Omega arababara cyane. Ati aka kanya ukoze icyaha gikomeye cyane kirenze ibindi byaha ubwo wivangaga muri business za sanctuary yacu rwose ukoze amabara. Ati imbago zawe wazirenze cyane mbese ugiye kure ndetse kandi aka kanya ndagusezeranije cyane wowe uzabyishyurisha ubuzima bwawe. Yewega afande nuko nguko yaje ahangaha muri station ya polisi. Uyu mukobwa aciye heheze. Aramubura nese ko nari musize ahangaha yicaye hano aciye. Afande biramucanga tubana n'abantu bameze ukuntu hano muri iyi si mwebwe mukayanga shahu. Bara abantu baba bafite ibintu nawe ukabona ibyo bintu wakora ukabigeraho ariko ukabona ukoze ibishoboka byose. Ngo barahari hano ku isi. Ngewe Ancestor Inyase ikintu naje gukora gusa nukubarabura no kubaburira. Afande byaramucanze ndetse afande ari ahangaha yaje kubona agapapuro kari ahangaha ku meza. Akimara kubona ko n'agapapuro atangira kwibuka iby'umukobwa Jojo yamubwiye. Amubwira ati kandi nindamuka ndangije kubera ko Imana yonyine niyo ibizi ko ndahangaha kugira ngo nsukure inyurabwenge yanjye. N'amagambo uyu mukobwa Jojo yabwiye afande. Nindamuka ndangije ibyo nje gukora hano kuri station ya polisi ndasohoka muri uyu muryango neza cyane ndetse nta nubwo uri nabuze no kumpagari. Mbese nta n'ikintu ushobora gukora kugira ngo umpagarike cyangwa se nta n'ikintu ushobora kubikoraho na kinzinya nta na gitoya. Afande arabyibuka ko babimubwiye ndetse yitegereza kano gapapuro umukobwa yamuhaye araseka avuga ati shahu we sha. Afande biramucanga bamuciye mu myanya y'intoki. Hano ku ruhande wa mugabo bariye miliyoni 33 ari kumwe na Mirima avuga ati ntabwo nshobora kwizera ko Chairman yapfuye. Uyu mugabo w'imyenda y'umutuku amubwira ati buriya rimwe na rimwe quest ya vengeance cyangwa se urugendo rwo kwihorera ruzana doom cyangwa se ruzana karabaye. Ubwo rero nyine tugomba kubyakira ubu ngubu cyangwa se muri ubu buryo byabayemwo. Byarangiye Chairman apfuye. Chairman we ikintu cyamubabaje si miliyoni 21 yarababajwe n'uburyo agakobwa shahu kamwijeje ngo yaraye akoze utuntu 8 mu ijoro. Ariko abagabo koko yewe
nicyo kintu cyamubabazaga no kumwita ngo ni chairman w'uduhungu n'udukobwa biri aho ngaho gusa. None yapfuye, uyavuga ati none se umubiri we cyangwa se umurambo we uri hehe? Ndetse polisi niramuka ibonye umubiri we hara muri iriya hoteli, ubwo ntabwo bari buze gutangira gukora iperereza rikomeye cyane nanjye bakamenya ko nari mpari. Mirima avuga ati umubiri we nawe wimuye cyangwa se nawuvanye aho wari uri nkujyana mu rugo rwiwe, ndetse kandi abantu bakora mu rugo rwiwe nibo bari buze kubona umurambo we nyine, ubwo bahite baza guhamagara abashinzwe umutekano cyangwa se n'ibindi. Mbese babiganiraho. Uyu mugabo yaje ahangaha ku ruhande ari kumwe na Jojo avuga ati uriya mukobwa yarandimbuye ndetse arimbura n'urugo rwanjye, ubwo iyo nshyiragaho imitongero cyangwa se inchatimenti ze amafaranga yanjye yarangiza akayatwara yose. Uyu mugabo bibye miliyoni 33. Uyu nguyu Jojo avuga ati nzi neza cyane ukuriye mukobwa tugomba kumurimbura cyangwa se yarimbuka. Uyavuga ati uri serious se? Jojo noneho yarakaye cyane bagerageje no kumwica. Ati Sanctuary yarimbuye ubuzima bwanjye mu buryo bwuzuye, none aka kanya baranashaka kompfa cyangwa se mbumurambo. Ati bari abakobwa ni ngewe wabagize abari bo nonaha, ndetse ngiye kugenda buri ntambwe yari yose ishoboka kugira ngo nkore ibishoboka byose nabo barimbure neza cyane, nabo barimbuke. Uyu mugabo amureba ati nari naratekereje ko umumambure iyo cyangwa se abantu benshi cyane bahuriye muri confraternity imwe cyangwa se abantu bahuriye ku kintu kimwe, iyo umuntu aguye byibura bagerageza kumuzamura bakamugarura, nanone batagerageza kumwica cyangwa se ngo bamukure mu nzira. None bariya bo niko bakora. Uyu mukobwa Jojo avuga ati aka kanya nta cyumba cy'imbabazi gihari, nta kubabarira bihari. Ati iyo wakoze ikosa muri ubu buzima ugomba kuryishyura uko byagenda kose, niko ubuzima bwubatse. Icyo mvuga nyine nyitegereza ndeba nonaha ni nge ndimwo kuvuga. Njyewe nahitishijwemo kwica boyfriend wanjye ku bushake bwanjye, ariko nanone mpatirijwe kuko nta yandi mahitamo nari mfite. Ati wowe na chairman ubwo mwanshimutaga, hanyuma chairman akanyishinzaho nyine forced himself on me, nyine akanyinjiramo ku ngufu ne kuko abavuze. Ati nabuze imbaraga zanjye cyangwa se nahombye imbaraga zanjye. Ati rero Sanctuary yahise ifata umwanzuro wo kunyirukana ku buryo batekereje ko nyine ndi useless, nta kamaro ngifite, ndi liability kubera ko nta mbaraga nyifite nyine tu uko byagenda kose. Ati iyo niyo mpamvu bakeneye kumfa cyangwa se niyo mpamvu banshaka ndi umurambo. Uyu mugabo avuga ati umbabarire cyane mu kamaro namaze cyangwa se role na playinze mwabira bintu byakubayeho, nge na chairman nta kindi nari ngamije uretse kugerageza gushaka inshuti nyine tu basi no kugira ngo ngaruke ku buzima bwanjye. Uyu mukobwa abitekerezaho ndetse areba uyu mugabo amubwira ati ntabwo nigeze nkubikira inzika, ndetse ngo na chairman mubikira inzika. Ikirenze nibyo ngibyo ahubwo yaba nari ndi no mu nkweto zanyi, nanjye nibyo nari gukora tunari no gukora nibirenze ibyo mwankoreye ahubwo. Ariko ikintu ntashobora kwihanganira nonaha nuko agakobwa kamwe nigeze nzana kugira ngo kazane karimo kuntakambira kugira ngo kabone imbaraga ariko gashaka kunyica no kundimbura nonaha. Ibyo ngibyo sinshobora kubyakira. Rero ikintu ngiye gukora buri kintu cyose cyose mu mbaraga zanjye kugira ngo nkore ibishoboka byose amafaranga yawe uyasubirane, ndetse kandi buri kintu cyose kinyazanyitambika mu nzira nzakivana mu nzira, amafaranga yawe wongere uyasubirane, nta n'icyatanu cyangwa se urupfumuye ruvuyeho. Uyu mukobwa Jojo yararakaye cyane, Sanctuary yaramuhemukiye. Rero undebere, uyu mugabo yabitekerejeho azunguza umutwe. Sasa ahangaha ku ruhande yandaye twatangiranye yazanye n'umusore ahangaha kuburira avuga ati oh mana yanjye we, bwa nyuma na nyuma rwose ari uyu mukobwa, bwa nyuma na nyuma aseka. Ati uretse ntabwo wishimye? Umusore avuga ati nkubwije ukuri ndishimye byadanje. Ati cyane rwose aka kanya inzu twamaze kuyibona. Uyavuga ati yego. Ati noneho igice cya danje gihari nuko imodoka yawe nayo izaza muri iki cyumweru. Umukobwa avuga ati ya cyane rwose. Ati rwose sinjye uzarota nongeye kwinjira mu yindi faze y'ubuzima bwanjye. Mbese ni umusore yazanye bishimanya ahangaha. Ati urabizi ari uyu mukobwa. Ati ikintu nifuza nuko ugomba gutegura cyangwa se gukora arrangement zose zishoboka kugira ngo ubukwe bwacu bwo kujya mu murenge nge nawe tubutegure. Okay, ndetse kandi ngewe nawe tuzaba dutuye mwayiriya nzu tumaze kubona nk'umugore ndetse n'umugabo. Umusore avuga ati
wow ewani ati ahubwo aka kanya reka mbanze njya kureba ibiryo byacu bya nimugoroba ukuntu biraba bimeze ibintu n'ibyo ngibyo. Uyu mukobwa umusore amaze kugenda ahita avuga ati nese Blacka iri hehe, Blacka iri hehe, atangira gushakisha umusore nuko nguko yagurutse ati Blacka ari umusore, nese Blacka ninde cyangwa se Blacka ni iki? Oya ngo yavuga ati icyo kibazo cy'ubugoryi urimo kumbaza ni bwoko kisi, ati my pet dog nyine niyo ndimo kuvuga yambwe. Umusore avuga ati oh Blacka, atangira gushakisha ati oya none se pet dog yanjye niyo urimo gushakisha muri ubwo buryo cyangwa se urimo gushakisha nk'uko nguko? Uyu mukobwa aravuze ati Blacka yanjye iri hehe, batangira gushakisha kiriya kigoryi kijya no gushakira no mu kabati batangira gushaka ngo Blacka y'uyu nguyu iri hehe. Rero umukobwa Blacka ntabwo arimo kuyibona nyine, ubwo niko kazina yayihaye. Blacka we, oh mana we, Blacka uri hehe Blacka uri hehe. Ndetse ibyo ngibyo uko birimo kuba barimo gushakisha Blacka yabo, ahangaha ku ruhande wa mugabo bariye miliyoni 33 yisohokeye ahangaha gakeya cyane, ndetse akora mu mufuka akuramo telefone, mu kureba telefone aramwenyura cyane, afite n'agakoni ku ruhande ariko shahu na umugabo uri ahangaha yitegereza muri telefone. Uyu mukobwa bigaragara ko Blacka yayibuze cyangwa se nyine ikaba itarimo kuboneka. Umusore yasohotse ahangaha muri iki cyumba, baburaniwe imbwa ye cyangwa se agapeti ke barakabuze. Nyagasani undebere, uyenduke uvuga ati none se urayibonye? Wapi ntayo mbonye. Ibibazo sasa biravutse mu gihe uyu mukobwa iriya mbwa ye atabasha kuyibona. Akira ahangaha telefone ye yarasonye, telefone mu gusona arayifata ndetse arayitaba ati halo. Uyu mugabo aranga avuga ati ni Ademi uri ahangaha. Uyu nguyu avuga ati ni ukubera iki se, cyangwa se how the hell am I supposed to know who you are? Mbese ni ukuhe kuzimu nshobora kumenyamwo uwo uriwe kubera ko mbwiye izina ryawe gusa? Niko amubwiye. Uyu nguyu amusubiza ati ndi umugabo wabiwikinze cyangwa se washyizeho uburozikazi bwawe ndetse ugahita untwara kontara yanjye ya guverinoma nari nabonye amafaranga nari navanyemo yose. Uyavuga ati yego, hanyuma se nimero yanjye wayibonye gute? Ndetse nta nubwo nshobora kwibuka nguhereza nimero yanjye ya telefone. Uyavuga ati wow, n'umugabo afite ibyizere. Uramutse umenye wa mukobwa we ikintu mfite none hakiri kumwe nanjye, kubona nimero yawe, kubona arayibonye, byakabaye ari byo bintu bya nyuma mu biguhangayikisha hano ku isi. Nyagasani, uyu mukobwa avuga ati nushake cyangwa se ntabari ibyo ngibyo byose n'urwo ruzina rwawe wiyita cyangwa se ibyo ari byo byose, njye nta gihe mfite cy'iyo myanda yawe urimo kumbwira oke. Ndetse aka kanya nari mpuze cyane ndimo kwishakishiriza cyangwa se ndimo gukora ikintu cy'ingenzi cyane mu buzima bwanjye, kandi ndagira ngo urebe muri ubu buzima bwawe ntuzigere wongera no guhamagara yino nimero bitihise nzahamagara polisi ize kugufunga. Wa mwanda mva mu menyo mvira muri fone yanjye. Aramukupa kandi umugabo aramubwira ati mfite ikintu cy'ingenzi cyane. Uyu mugabo yavuye kuvugira kuri telefone ayitegereza cyane azunguza umutwe avuga ati nk'aka gakobwa koko nkawe ake ntaribi nta kibazo rwose n'umugabo uri ahangaha. Bigaragara ko uyu mugabo ashobora kuba ari nawe ufite kariya kabwa cyane. Ndetse uyu mukobwa yakomeje kwizengurukaho ahangaha arimo kubitekerezaho iby'iriya mbwa ye. Atangira kwibuka bamubwira ati uzashake imbwa y'ingabo imbwa y'ingabo uyigire peti doge cyangwa se uyigire peti yawe nyine, uyitiritenge n'urukundo ndetse na keya, ku buryo iyo mbwa uko iri muri iyi si niko nawe imbaraga zawe uzabasha gukontorora abagabo neza cyane. Ati wowe n'imbwa yawe muzaba bonded mu buryo buri physique, emotionally ndetse na spiritually, kandi icyafectinze umwe hagati y'imbwa yawe nawe kizagira ingaruka ku wundi. Uyu mukobwa biramucanga, imbwa ntabwo arimo kuyibona, ubwo bigaragara ko karabaye we nayo irimo kuza. Nyagasani, ati se yino mbwa iri hehe koko? Uyu mugabo nawe akomeza kubitekerezaho yitegereza fone. Oke ntaribi wa gakobwa we, nakubwira iki asubira kwinjirira mu nzu mu mahoro cyane. Ibintu iby'iyi si biragoye cyane. Hano ku ruhande pasiteri araryamye ahangaha,
hari urumuri rwatangiye kuza uko nguko rurimo kurasa cyane, rurimo n'amabara y'umukororombya cyangwa se bimeze ukuntu pasiteri ashigukira hejuru, ndetse pasiteri ahita abyuka ahangaha yari aryamye. Ni nyuma y'uko yari yaraguye, pasiteri yitegereje impande n'impande areba nese ni ibiki bijya mbere. Mbese pasiteri ni nyuma y'uko yari yaraguye, uru rumuri rwakomeje kumukubita cyane, yikingaho ukuboko uvuga ati bino bintu birimo kubera ahangaha ni ibiki? Ni urumuri rwaje ahangaha. Pasiteri avuga ati ese urinde? Muri uru rumuri haturutse mu ijwi rivuga riti ngewe ndi umugati w'ubuzima, ndetse nanone ndi izuka ry'ubundi buzima, ndetse ni ngewe nzira ukuri n'ubugingo. Uyu nguyu ahita apfukama avuga ati Nyagasani Jesus. Mbese ni ijwi rije kumubwira riti mwana wanjye, ati umaze igihe kinini cyane urimo kwicuza, cyangwa se wicuza cyane nyuma yo kugwa kwawe, ariko aka kanya igihe cyawe kirageze, cyangwa se ngo igihe kirageze kugira ngo wongere uhaguruke ugende n'umutima ukeye ujye gukora akazi kanjye, cyangwa se ugende ujye kunkorera, ujye gukomeza kunsukurira inzira. Pasiteri nyuma yo kwicuza kwinshi, yego ubundi baravuga ngo icyaha buriya ntabwo umuntu areka icyaha kubera ko ari icyaha, ahubwo umuntu areka icyaha kubera ko yamaze kubona ko icyaha nyine ari kibi, cyangwa se icyaha atari ikintu yagakwiriye gukora. Ntabwo ibyaha abantu babireka kubera ko ari ibyaha, ahubwo babona imitwaro iri mu byaha, nibyo bituma abantu bareka ibyaha. Pasiteri ati nyuma yo kwicuza genda nanone, ndetse ibi ngibi ni ibintu uyu mupasiteri arose mu nzozi ze, ahita ashigukira ahangaha hejuru. Bino ni ibintu arose bigaragara ko yongeye kubonekerwa n'umwuka cyangwa se inzira nziza. Aranamwenyura cyane avuga ati urakoze cyane, urakoze cyane Nyagasani, ndagushimiye cyane kongera kunyigaragariza rwose, amasengesho yanjye ukaba uyasubije, ndagushimiye Nyagasani. Mbese pasiteri arongere abona amavuta, abonye ayandi mavuta. Ubundi ntabwo amavuta ubundi ni uku nguko agaragara, uhoraho agomba kukwivugishiriza, ntabyo kuvuga ngo aragutumaho abandi, yego ahubwo ni mu mushakashakane umutima. Sasa ahangaha ku ruhande hari umugabo uryamye ahangaha kuri ubu buriri, bigaragara ko nyine tu yamaze gukora akazi kose. Umukobwa ni uko nguko yaje, ni wa mukobwa ngo ni Debi yaje ahangaha ku ruhande, yicara iruhande rw'uyu mugabo uryamye, bigaragara ko barangije gukora ibyo bagomba gukora nyine, ndetse uyu mukobwa Debi atangira kwitegereza uyu mugabo cyane. Nta kindi Debi yakoze, yafashe agashinge, arangije agakubita uyu mugabo kugira ngo atore amaraso nyine, akorekitinge amaraso. Uyu mukobwa amaze gutera agashinge afata amaraso ayakaraga mu ntoki ze. Uyu mukobwa ni wa wundi ushinzwe kuvuga ko afite amaraso y'umugabo uwo ari we wese azamukontorora uko ashaka, ndetse uyu mukobwa aramwenyura akora ko we mayibobo byuka ariko nuko oga wake up wana uryamye ibikize. Ndavuga ati waretse nkiryamira mu mahoro. Umugabo nuko nguko yabyutse. Umukobwa avuga ati mpereza amafaranga yanjye. Uyu nguyu yireba impande, ayaye mafaranga se? Uyavuga ati nyoherereza amafaranga yawe yose ari kuri bank account yawe, uhita uyohereza kuri konte yanjye nonaha. Uyu mugabo ahita avuga ati nje nta n'igipfumuye mfite, nta mafaranga na make ya mfite. Debi ahita atungurwa cyane, ati nje aka kanya ndimo kukuvugisha wa mukobwa we, nta nubwo mperutse no kubona n'igiceri cy'atanu kuri konte yanjye. Uyu mukobwa avuga ati hehe aya. Uyu musore avuga ati nje maze amezi 3 yose ntabona amafaranga, nta n'igiceri mperutse rwose. Uyu mukobwa Debi ahita avuga ati none se okay none se ko mbere yuko duhura cyangwa se dukora aka kazi wari wavuze ko ngo ugomba kumpa amafaranga, cyangwa se ngo hari miliyoni 2 uri buze kumpa, ngo kubera ko nakoze business neza cyangwa se nakoze akazi neza. Umva nkubwire bino bintu ngiye ntabwo ndimo kubikunda, ndakwinginze nyoherereza amafaranga. Uyu musore ahita amubwira ati reba ngereka nze nkubwire ikintu nonaha, buriya nta mafaranga yigeze abaho, cyangwa se nta mafaranga nari mfite, ndetse cya gihe twahuraga ndi kumwe n'inshuti yanjye, buriya ukabona turimo kohererezanya ibintu by'amafaranga, yari planka twari turimo gukora. Nyagasani, kumbe ibintu byabaye. Uyu musore waje kuryamana na Debi mbere yuko baza, yaraje ari kumwe n'undi musore aramubwira ati umva nkubwire rero, uriya mukobwa Debi twari tugiye kuryamana, arangije ahindura ibitekerezo, avuga ko ngo tutaryamana kubera ko navutse ndi premature, wa muntu wavutse atamaze amezi 9 mu nda ye. Ngaho mbwira none se biriya kujya kuryamana n'umuntu bisaba iki, cyangwa se ni ibiki? Kubera icyo umuntu agomba kwita kuri ibyo bintu ngo bya premature, cyangwa se ngo ntabwo yamaze amezi 9 mu nda? Undebere uyu nguyu bamwimye serivisi yo
kujya gushimisha ngo middle point ye, kubera nyine middle point ye hano hagati nyine n'iki bahita middle point, noneho hari indaya ziba nyine bahise middle point bahitiriye ahantu. Uyu nguyu waje kuryamana na Debbie ni imikino yari yakinye n'uyu musore banze ko baryamana kubera ko yavutse premature, kandi Debbie baramubwiye ngo agomba kujya aryamana n'abagabo bavukiye byibura amezi arenze 9. uyu nguyu nawe nyagasani waryamanye na Debbie ahita avuga ati ariko nanjye navutse ndi premature, ntabwo navukiye amezi 9, ndetse kandi nubwo navukiye amezi 9 nshobora gukora akazi neza. Kare akazi nyine ni kwavuze oya ngo yamureba avuga ati urwo rwenya urimo gutera se nukuhe uvuga ngo wavutse ngo utavukiye amezi 9 cyangwa urashaka kunkwena. uyu nguyu avuga ati reba wirakara mani uri umusore wanjye, njye ntabwo nshobora kukubeshya. Mama wanjye yanyibwiriye ko njyewe navukiye amezi 7 cyangwa se amezi 7 antwite, nibwo papa wanjye yaje kumuhondagura nyine bafitanye amakimbirane ku buryo mama wanjye yabaye forced cyangwa se yahatirijwe kumbyara kubera izo nkoni bari bamukubise. Naje kuvukira amezi 7, noneho njyewe nakuriye no mu mashini kugeza igihe mbaye strong nkakura. Noneho uyu nguyu yahita avuga ati mbese ushatse kuvuga ngo uri serious bino bintu? Nyagasani ati yego rwose, ati ntabwo urimo gupulinga amaguru yanjye cyangwa se nyine ngo barimo kumukwena n'ibindi byose. Undi avuga ati ndi serious kandi n'uyu musore wamaze kuryamana na Debbie. Ati rero uyu niwo mupango wa danje tugiye gukora, bino bintu nibyo tugiye gukora neza cyane. Ati ugiye gufata umwanya wanjye. Nyagasani Debbie bamutuburiye oya avuga ati ngo mfata umwanya wawe nkagute se? Uyu nguyu amubwira ati reba uriya mukobwa yambwiye ko nindamuka mbona umuntu uri buze kunyishyura 25,000 nari namuhaye ari buze kuryamana n'uwo muntu mu mwanya wanjye, mbese bakagenda bishyurana kugira ngo uyu nguyu wari wishyuye mbere kubera ko ziriya ndaya ngo zidasubiza ngo yishyure ayamuhereze. Uyu nguyu araseka cyane ati ndeba aka kanya nese urakeka ngiye 25,000 ndi buze kubikura he kugira ngo nyagohereze? Ujye mubwira ati ibyo ngibyo wibigiraho ikibazo rwose, ikibazo cy'amafaranga ntabwo ari cyo kibazo. njyewe nshaka kugenda ukankurikira muri uyu mupangu, nshaka kumenya ikintu gishobora kuba uramutse uryamanye n'uriya mukobwa uri premature cyangwa se waravukiye amezi atageze ku 9. oya avuga ati reba uyu nguyu waryamanye na Debbie byanarangiye, njye nubwo ndimo kubasha kubyumva ibyo urimo kubasha kuvuga. Uyu nguyu yamubwira ati ndagira ngo unyumve, urabizi ko uriya mukobwa atashakaga kuryamana nanjye ngo kubera ko navutse ntavukiye amezi 9, none aka kanya kubera ko nawe uri premature cyangwa se utavukiye ayo mezi 9, ariko uriya mukobwa ntabwo abizi. Ndashaka ko ugenda ukajya kuryamana nawe tukigira nkaho amafaranga wayanyishyuye amwe namuhaye, noneho tukareba ibintu biri buze kuba nyuma. uwo nguwo ni wo mupango rero. Nyagasani hari ahantu abantu bakura imbaraga cyangwa se barabirukaho ntabwo ari ibintu bizaramba. uyu nguyu avuga ati none se aramutse amenye ko nanjye navutse ntavukiye amezi 9, uyamubwira ati ni gute ari buze kubimenya se? Ni umumagisiye se cyangwa noneho urimo gupuraninga kugenda ukamubwira ngo wavukiye amezi atageze ku 9? Ati ndagira ngo unyumve, naramuka kubajije ikibazo umubwira ati oya ahubwo wagumye mu nda ya mama wavukira n'amezi 10 cyangwa 11 na 15 mbere yuko uvuka, ahubwo ari byo wowe umubwira. Nyagasani oya avuga ati urabizi yego, mbese aba ngaba bumvikana ko ari iyo trike bagiye gukora, ndetse ibi ngibi nibyo uyu musore nyuma yo kuryamana n'uyu mukobwa Debbie arimo kumubwira. Ati nuko byagenze. Debbie ahita avuga ati he ndapfuye cyane. Nyagasani ndetse ahita atangira kwibuka. Ati ugomba gushakisha, yibuka agapapuro bamuhaye amaraso, gukora ku maraso y'umuntu w'umugabo ingano iyo ari yo yose niyo twaba ari dukeya cyane. Nyuma y'ibyo ngibyo buri mugabo umubwira ikintu icyo ari cyo cyose uwo mugabo azagenda akigukorera nk'uko ugitanze mu itegeko. Enchantment zawe zizamara amasaha makeya, bityo uzajya uzikoresha neza nyuma yo gukora kuri ayo maraso, ariko manto yawe iteka ryose izajya ihora iri hafi, iri close kugira ngo ibyo ngibyo bize gukora. Ariko reka nguhereze gasopo cyangwa se nguhereze imburo, be warned, ntuzigere ukora ku maraso y'umugabo utaraspendinze amezi 9 mu nda ya mama we, kubera ko ibyo ngibyo bizakuzanira karabaye. uyu mukobwa Debbie ahita abimenya ko bimubayeho. ewo ndapfuye atangira kurira cyane. babandi bamuvuga ngo mushaka utubaragana babwira iki? uyu mugabo yarabibonye, uyu musore yarabibonye, ahita avuga ati yewe reka nigendere da shwi reka nigendere. umukobwa yatangiye gutaka mu nda. Nyagasani yatangiye kuribwa mu nda, bigaragara ko mu ngaruka ziza nyine bitangira kukurya mu nda cyangwa se
ibyonnyi ibiryi bitangira kukurya mu nda, hanyuma bakazasanga warapfiriye nko muri rogi cyangwa muri middle point, bakavuga ngo uriya yishwe n'iki se? Njye mba ndimo kubabwira ibintu bigenda byica abantu, ariko mwebwe muravuga ngo oya bino ni ibyo mu mahanga wana. Mu mahanga nase ntibapfiramo, cyangwa se ugasanga hari abantu bapfiriye nyine ku mihanda, cyangwa se ugasanga hari abantu basanze imirambo yabo mu mashyamba kwa muganga bakabura n'ikintu kishe abo bantu. Bene abangaba nuko nguko baba bapfuye, ariko kubera ko zino nzira tutazisobanukiwe cyangwa se bino bintu, wasanga nta n'indaya muziranye ngo iguhe ubuhamya bw'ibyo bacamo. Ariko se tuvugisha ukuri koko, wowe uratekereza ko umuntu muzima tuvugisha ukuri waryamana n'abagabo umunsi wose kugeza bwije? Wewe wabishobora nta kandi kantu washyizemo? Sha umva nkubwire, niyo mpamvu mba mbikemanga cyane. Naje kubaburira sasa ahangaha ku ruhande muri middle point haba habawe cyane, dore undi mugabo nawe urimo kwambara bigaragara ko ewane amaze gukora akazi ke neza cyane, ibintu ari ubutamu. Uyu mugabo yakomeje kwambara, ndetse akimara kwambara umukobwa yaraje avuga ati none se aka kanya uragiye cyangwa se uhise ucaho uragenda? Uyu musore avuga ati cyane rwose mfite ibintu byo gukora. Uyu ni wa mukobwa Adi nawe aryamanye na papa we, ati uragiye muri izi saha uragiye? Umusore avuga ati cyane rwose ndagiye. Ati ngiye rwose mba mfite ibintu byinshi byo gukora n'ibiki byose. Umukobwa agenda amwegera avuga ati urabizi nta hantu ugiye kujya rwose kugeza igihe ndibuze kurangizanya nawe, uranyumva neza cyane cyangwa se ndumvishwe? Uyu nguyu avuga ati yego rwose. Ati musore mwiza sit down, icara hano hasi wa gasore we rero. Mbese muri middle point haba hahiye cyane. Ati noneho aka kanya ndagira ngo umbwire ni amafaranga angahe ufite kuri konte yawe, kubera ko ndishuwa neza cyane ko ahangaha nta mafaranga ufite cyangwa se nta bindi biceri mwagendanye nyine tu ufite ahangaha. Uyu nguyu avuga ati hari operasiyo twakoze mu minsi 2 yashize, ndetse igiteranyo cy'amafaranga $28,000,000 zikaba zaranyishyuwe kuri konte yanjye. Aramwenyura ati rero nongeranijeho wenda nandi yarariho mfite $29,000,000 kuri konti yanjye aka kanya turimo kuvugana neza cyane. Adina avuga ati ewan good boy, uragahungu keza, very good boy. Ati rero ndagira ngo unyumve kandi unyumve neza cyane, untega amatwi. Ugiye kuzagenda amafaranga yose ufite uyatransferinge kuri konte yanjye ndibuze kuguhereza. Uyu musore akomeza kumwitegereza, turumvikanye neza cyane se? Uyu nguyu aruhutse umutima, areba hasi. Uyu nguyu avuga ati ndavuze ni are we clear? Uyu nguyu araseka nyagasani. Umusore araseka, Adina biramucanga. Umusore aseka aruhutse umutima. Umukobwa avuga ati ibyo nibiki se? Nukubera iki se urimo guseka? Uyu nguyu ahita avuga ati yambwiye ko w'igitsina gore, umuntu w'igitsina gore yambwiye ko uwo mwanda uri buze kuwukorana nanjye, ariko aka kanya umbabarire cyane wa mukobwa we Adina, ngusabye imbabazi zo kugutenguha rwose. Cyamu zawe ntabwo zigiye gukora kuri njyewe nyagasani. Kandi uyu numwe bari bohereje kwica Jojo. Ayanga yavuga ati na sane ibyo urimo kuvuga ni ibiki se? Uyu musore yubika umutwe atangira kwibuka. Kumbe nyagasani byose yari yabipanze n'uyu mukobwa Jojo. Jojo arahanga yavugiye kuri telefone ategereza akanya gatoya, nyuma yo gutegereza umusore nuko nguko yaje. Nibiki byagutindije se? Ati ewane inzira mani umuntu abarimo gucangacanga ibintu ari ubutamu cyane, arangaguza impande n'impande. Ati ngambwira konte yangu kiriraho amafaranga. Ati konte? Ati oke nge ibyo bintu bya konte reka nta nubwo banana bikoresha cyane, ariko nyine reka nze nyikubwi. Jojo yarakaye, kumbe ibintu byose ni imipangu bapanze. Ati oke nayikoherereje konte rero nawe shyiraho ibyo biceri neza cyane. Umusore arategereza kugira ngo Jojo amushyirireho ibiceri nyagasani. Mbese uyu mukobwa Adina ni ibintu bamupangiye uyu musore. Ati nayakoherereje. Ati ewane reka nze ndebe aka message utaburimo kumbwira ibintu bitari ibyanyabyo rero. Uyu musore yamaze kubona message avuga ati ewane confirm. Ati urayibonye neza? Ati cyane rwose. Ati urabibona uburyo nkoherereje aya mafaranga ari umukobwa Jojo, nta kantu ko gushidikanya cyangwa se ngo nguhereze inkuru zo guhimba cyangwa se ngo nguhe ubusobanuro. Niko nanjye nshaka ko ibintu byose cyangwa se inaji ushyira muri aka kazi ugiye gukora ruko nkuko ziba zimeze. Yavuga ati kubera kirimo guhangayika se nje kazi kose nkakora neza cyane. Undi avuga ati
akora akazi neza cyane rwose. Uyu mukobwa avuga ati Rugedi, ngo ni Rugedi niko yitwa, ati ngiye nshaka clean job kandi nuramuka ukoze kano kazi neza ndibuza kugushyira akabonus. Umusore avuga ati mama kumbe uru rugo bigaragara ko ari urukene nkatwe twese na miliyoni rugira wabonye agakote rwambaye. Avuga ati oya ariko ntugire ikibazo wana confirm kazi ndibuze kugakora neza. Uyu mukobwa ahita amubwira ati ikindi kintu kimwe, ati ndabizi ko uriya mukobwa ari buze kugerageza gukora enchantment cyangwa se kugushyiraho imitongero. Ikintu nshaka nuko uza gupretendinga iyo mitongero ukikagaragaza nkaho yagufashe neza cyane, mbese ibintu birimo kugenda neza nkuko abishaka. Okay, atego rwose ndibuze gutuma ibyo bintu biba. Ati hanyuma se aya mafaranga unyoherereje ari amafaranga nyine aheraho arimo gutwara? Ati cyane rwose. Uyu nguyu avuga ati cyane rwose akazi genda ujye kugakora neza cyane. Umusore avuga ati we bino bintu bifata nkaho byamaze kuba, ndetse kandi aka kazi nikarangira wibuke ko nyine mbese ndibuze kugakora ku buryo uri buze kubona ko amafaranga wanyishyuye nyine bidahinganye n'ibiki. Uyavuga ati genda ujye gukora akazi neza cyane. Umusore nuko nguko yaciyeho aragenda. Nyagasani, uyu mukobwa Jojo niwe wabipanze. Kumbe ni inkuru uyu nguyu yamubwiye. Uyavuga ati none se urinde. Uyu musore ahita ahaguruka yambaye neza fresh, kumbe ni Yahoo boy. Yarahagurutse areba uyu mukobwa ati jewe ndi inzozi zawe, abwira uyu mukobwa, ndetse nkaba ndi karabaye yawe. Noneho icy'ingenzi muri ibyo ngibyo byose jewe ndi quadruplate wawe. Nyagasani, uyu musore yavukanye n'izindi mpanga 3 bavutse ari 4, kandi uyu mukobwa baramubwiye bati nuramuka uryamanye n'umuntu wavutse ari impanga 4 bizaba bikurangiriye. wivuga byinshi umusore yiciraho aranagenda. Abakobwa byanze, bano bakobwa ntabwo akazi kabo kagiye neza, mbese karabaye yabo bose bari kugenda barimbuka. Yaryamanye n'umusore wavukanye n'abandi bantu 3, quadruplate ni za mpanga ziba zavuze. Yibuka bamubwira ati rero amasohoro nizo power zawe nyuma yo kuryamana na papa we, niyo power yawe. Ati ujye ukora ibishoboka byose uhure n'amasohoro cyangwa se ukore ku masohoro nyine. Uwo mugabo wakozeho amasohoro yawe azaba abaye umugaragu wawe uwo munsi wose. Ariko reka nguhereze gasopo wa mukobwa we, amasohoro y'umumambure wavutse ari quadruplate ntuzigere ugomba kubyirinda cyane. Uyu mukobwa arabyibuka, bigaragara ko nawe uyu nguyu ari uko nguko arimwo kurangira. Nyagasani, byaramucanze yicara ahangaha kuri ubu buriri avuga ati karabaye yanjye irabaye. Nuko nguko byagenze. Ndetse ahangaha ku ruhande Nyagasani w'ikirenga, wa mukobwa yahaye uburenganzira bwo kugira ngo ajye aryamana n'abagabo, ari ahangaha ku ruhande aryamanye n'uyu mugabo. Ndetse uyu nguyu ngo ni Lord Supreme, umwe ujya aba nikiyoka nyine amureba nabi cyane. Bigaragara ko wagira ngo sinzi ibintu by'amarangamutima bishobore kuba byaranajemo, bikaba ari byo bishobora gutuma uyu mugabo Nyagasani w'ikirenga yaje kureba umukobwa we ibintu n'ibiki byose. Uyu mugabo uryamanye n'uyu mukobwa ari ahangaha sinzi ukuntu yafunguye amaso ahita ashigukira hejuru cyane. Nyagasani, kumbe abona uruntu rw'uruyoka rurimo kumutembaho rurimo kumugenda. Umugabo ahita yikanga cyane yitegereza mare. Aya ngaya avuga ati hanyuma se ni ikihe kibazo? Ujya avuga ati mbonye inzoka. Aya avuga ati ngo inzoka? Ati cyane rwose uruyoka runini cyane ku rwego rurenze urugero. Avuga ati ni inzozi urose, dore nta nzoka iri ahangaha ngwino uryame rwose, ibintu ni ubutamu. Uyavuga ati hani bino bintu rwose ntabwo ari inzozi, bari no kwitana ba hani. Bigaragara ko umukobwa sinzi ati hani zino ntabwo ari inzozi. Umuya ngava ati ntabwo ndimo kubasha kubyumva impamvu uri kwitwara uko nguko. Okay, nose niba uvuze ko hari inzoka, iyo nzoka iri hehe rero? Ngaho nyereka iyo nzoka iri hehe niba uri kuyibona nonaha. Uyu nguyu ahita yikanga cyane, ndetse mu kwikanga cyane umukunzi we atangira kumubona mu uruyoka runini cyane. Nyagasani, umugabo arikanga cyane, ariko akaba ari uyu mukobwa uri ahangaha avuga ati ni ikihe kibazo ufite? Uyu mugabo ubwoba bwinshi cyane, yagize ubwoba bwinshi cyane, kumbi akabona umukunzi we akabona n'uruyoka runini cyane. Nta kindi yakoze, yahise acaho yiciraho aragenda avuga ati reka. Uyu nguyu abyuka avuga ati hani ese ni ibiki bibaye? Ese ugiye hehe? Bigenze bite? Ndetse nyuma y'agahe gatoya uyu mukobwa nuko nguko yagarutse. Ndetse umukobwa mu kugaruka yibaza ngo bino bintu bibaye ni biki, impamvu uriya musore agiye cyangwa se impamvu yirukanse. Yitegereza mu buriri bwose ariko nagira ikintu yabona. Hari ibyatangiye kumurya mu nda.
nyagasani, hari ibyatangiye kumufata mu ndararira arataka ndapfuye cyane. Bigaragara ko uyu mukobwa nawe ashobora kuba yaviye amahame ya sanctuary cyangwa se yisha amahame ya sanctuary. Ubu se nshatse hano sinahita mbabwira ngo murye dukeya muryame kare rya duke uryame kare. Ibyo nibyo byadanje. Uyu mukobwa yakomeje gutaka cyane, ndetse uyu mugabo nta kindi yakoze, ahise yifatira imodoka yiruka cyane avuga ati aha reka. Ndetse uyu mugabo arimo no gutwara n'imodoka, sinzi ukuntu yarebye ahanga ku ruhande ahita yikanga cyane. Muri uko kwikanga nta kindi yakoze, imodoka yahise ayihagarika avamo yiruka cyane nyagasani. Uyu mugabo yagiye yiruka cyane asiga n'imodoka, bigaragara ko hari ibyo abonye muri iyi modoka yari arimo. Kumbe muri iyi modoka uruyoka rwamukurikiye nyagasani, narwo rusohokamo rwizingura rucaho ruragenda. Bigaragara kuri ya mugabo nawe atari bwongere kubaho amahoro, nuko nguko yakomeje gucaho yiruka cyane. Ndetse uyu mugabo ageze ahangaha muri karitsiye hari icyo yahuye nacyo, nuko nguko cyaje gihita kimwinjiramo kiramwica. Ni ukuvuga ngo waba wagiye gusaba izo mbaraga, niba wishe amategeko abantu bawe cyangwa se abo wagiranye umubano nawe, muri izo mbaraga wagiye gusaba nabo nuko nguko bigenda. Kera turi abana batoya, nako nkiri umwana, hari inkuru numvaga ngo hari abantu ngo bajya gusaba ubukire, ngo ariko ngo yamara kuba umukire bakamubuza kurya ibyiza byose bituruka muri ubwo bukire. Iyo nkuru nta kuntu waba utarayumvise, bityo reka tubeho uku nguku, n'ubundi wasaba ubukire cyangwa utasaba ubukire uzapfa. Nta kindi cyabaye, uyu mukobwa inda yahise ibyimba. Bigaragara ko uyu nguyu ari rwo rupfu agiye gupfa. Inda yongeye kubyimba imera nka kwa kundi icyoka kimwinjiramo akibona imbaraga, ndetse bigaragara ko biri no kumurya cyane. Ari ahangaha ahubwo akomeza gutaka cyane. Noneho ibingibi ashobora no kutaza kubirokoka. Yagiye mu rukundo uko byagenda kose, bigaragara ko faveri nyagasani w'ikirenga yari yamuhaye ngo aryamane n'umugabo yazibyajemo uwundi musaruro. Hano ku ruhande uyu mukobwa Adina arimo kugenda mu nzira, hari uwo bahuye, nyagasani ahita yifata ku mazuru, wagira ngo agiye kumurangisha, ahita yifata ku mazuru ahita acaho aragenda. Uyu mukobwa yaryamanye n'umusore wavutse afite abandi bavandimwe be batatu b'impanga bavukana. Ntiyabigira impamvu, yaje ahangaha ku ruhande hari umusore yahasanze, ndetse akigera ku musore, umusore ahita njya kure nyagasani. Uyu mukobwa abantu batangiye kumwanga, yakireba akavuga ngo nase ni ikihe kibazo nyagasani. Abantu batangiye kumwanga, acaho aragenda. Uyu mukobwa abantu batangiye kumwanga nyuma y'uko aryamanye n'umusore wavukanye mbese ari quadruplete, yaryamanye na quadruplete. Yekora avuga ati ewane ibintu n'ubutamu cyane, ariko arimo kwegera abantu banza bari kumva wagira ngo arimo kunuka. Baramubwiye ngo niko karabaye yawe izaza. Yaraje yinjira ahangaha, ndetse uyu mukobwa nyuma yo kwinjira ahangaha yongeye gusohokana none ameze nk'uwumiwe, yibaza avuga ati none se bino bintu ni ibiki. Uyu mukobwa bimucanze cyane, ndetse aranireba nikoraho avuga ati bino bintu ni ibiki. Bigaragara ko nta bantu barimo kumushaka cyangwa se bakimwifuza. Ni ibyo ngibyo ibyifuzo by'ibyisi hano ahangaha bidukorera. Yasohotse ahangaha atangira kubyibazaho, aruhutse umutima avuga ati oke, yikoraho cyane biramucanga. Ni Adina, nta kindi cyabaye. Uyu mukobwa yaraje ahangaha ahagarika keke, agiye gutega keke avuga ati ndi kwerekeza hariya hirya ku ruhande. Umunyakeke aravuga ati reka n'ikiro nyagasani. Uyu mukobwa niba arimo kunuka, sinzi ibintu byamubayeho, no gutega keke ntabwo birimo gukunda. Umunyakeke aravuze ati reka. Uyu mukobwa asigara ahangaha arimo votinose nibike yinukiriza umwuka we cyangwa se yihumuriza umwuka we ati wapi biramucanga. Uyu mukobwa ibintu biri kumubaho nawe bigaragara ko ari zo ngaruka. Ngo hari n'abantu ngo bajya barogesha ngo niba ari ukunuka amafi cyangwa se ibindi. Ahangaha ku ruhande wa mugabo bariye miliyoni 33 ze. Ari ahangaha nta kindi yakoze, yafashe telefone, amaze gufata telefone arakanda, bigaragara nyine ko agiye guhamagara. Ndetse nyuma yo gushyira ahangaha ku gutwi wa mukobwa nyirimbwa nyirakabwake, telefone ye yarasonye. Amukwitaba telefone avuga ati halo. Uyu mugabo avuga ati igihe naguhaye kiri buze kurangira mu minota 10 igiye kuza. Miliyoni 33 zanjye ziri hehe nonaha? Uyavuga ati amafaranga nyakubahwa ndakwingiza
ndakwinginze ndagutakambiye cyane aka kanya basi ndakwinginze ntiza imbwa yanjye byibura ijoro rimwe ryonyine gusa ndagusezeranije ko muri iki gitondo cyangwa se ijoro rirangiye ndibuze kukohereza amafaranga ndetse nza no kugushyiriraho n'inyungu ndakwinginze basi ntiza iyo mbwa yanjye by'agahe gatoya cyane cyangwa se iri joro ryonyine kugira ngo basi ndakwinginze mbese niba mutize iyi mbwa nibwo ari buze gukora ibishoboka byose iyi mbwa akayikoresha yiba abagabo amafaranga cyangwa se ari buze gutuburira abagabo byibura hanyuma ayo mafaranga abone uburyo aza kuyishyura. Uyu ngo yavuga turatekereza ndi ikigoryi se mbese uratekereza nshaka gukina imikino nawe cyangwa se ndimwo kugukinisha ati mu minota 8 ikurikiyeho nindamuka nabonye amafaranga yanjye kuri konti yanjye iriya mbwa yawe ngiye kuyica. Uyu mukobwa akomeza gutakamba avuga ngo uyu mugabo amubabarire amutizeho iriya mbwa ho kanzinya cyane. Umugabo ahita namukupa. Uyu nguyu akiri kuvugira kuri telefone avuga ati oya alo baramukupa natishyura amafaranga karabaye ye igiye kuza ndetse yongera no guhamagara uyu mugabo nanone ariko biranga kamubayeho. Ndapfuye ndatekereza mpfuye ndarangiye. Uyu mukobwa nawe karabaye abakobwa benshi nuko nguko birimo kugenda cyangwa se barimo kurimbuka. Uyu mugabo yakomeje gutegereza ahangaha amaze kubitekerezaho nyuma y'agahe nta kindi yakoze yahita acaho aragenda. Uyu mukobwa nawe akomeza guhamagara kuri telefone kugira ngo arebe ko yamufatisha ndetse uyu mugabo nta kindi yakoze yafashe akabwa agashyira ahangaha muri uyu mufuka afite n'ikintu cy'ikibando. Nyagasani uyu mugabo yabitekerejeho akabwa karimo kumokera ahangaha. Umugabo bitekerezaho cyane arimo kwitegereza akabwa nakavura nako karagwa. Uyu mugabo agiye kurimbura ubuzima bw'undi mukobwa. Uyu mukobwa nawe akomeza guhamagara cyane ariko umugabo telefone ntabwo arimo kuyifata yijujuta cyane. Uyu mugabo nta kindi yakoze yese avuga turiya mukobwa agiye kujyana hasi nanjye kubita imbwa. Uyu mukobwa uko bakubita imbwa akaba ariko mu myanya y'ibanga hababara. Ibintu abantu bikururira ni bibi cyane, ibyifuzo byo guturuka mu bintu cyangwa se bituruka mu bintu tutakoreye uko bakubita imbwa akaba ariko babara umubiri wose nahe ndapfuye cyane. Nyagasani imbwa umugabo akomeza kuyikubitagura bigaragaza ko uyu mukobwa niba atari busare ahubwo ari buze no gupfa cyane. Uyu mugabo nawe yakomeje guhondagura cyane akubita iyi mbwa. Ubwo iyi mbwa nyine arayishe irapfuye. Undebere bano bakobwa nibyo bikururiye cyangwa se nizo nzira cyangwa se niko bigenda iyo utubahirije amategeko. Uyu mukobwa nuko nguko yagoye ahangaha kuri ubu buriri ndetse atangira gusamba cyane bigaragara ko we noneho agiye no guhita apfa. Yakomeje gutakana kuko karimo kugenda kamushiramo. Umukobwa nuko nguko yapfuye ntiyongera no kunyeganyega. N'ubundi ni bya bindi ntacyo biri buhinduraho kubyo nababwiye, bya bindi by'aba bantu tujya dusanga nyine bapfiriye ahantu runaka cyangwa se ibindi. Nuramuka ubonye umuntu wapfuye muri ubwo buryo uzabanza utekereze ku magambo nakubwiye ariko shahu ancestor si yari yarabivuze kumbe yada gukeka ni icyaha. Hoya ntimuzabikeke. Uyu mugabo yamaze kwica iyi mbwa avuga ati ikigoryi gusa mu bundi buzima buzakurikiraho ntuzigere ugerageza guhangana nanjye cyangwa se ngo ushake gukina imikino nanjye wakigoryi we. Uyu mugabo nuko imbwa yayishe ndetse ahangaha Mirima yari kumwe na Jojo ati Ojaka we nta nubwo avuga ngo ni Nyagasani Omega ahamagara Ojaka wamugenga ngwino hano se nurangiza hangane nanjye sha aka kanya ndagutegereje ngaho ngwino ahangaha maze ibi ngibi tubyongereho mu byabaye cyangwa se ubwo nyine turebe intambara uko tuyirwana. Iteka ryose wahoze uri ikigoryi cyane none aka kanya ndanagutegereje wakigoryi we. Lord Omega hwari arabyumva ati niba ugifite intoryi zawe hagati y'intuza yawe ngwino aka kanya kandi unyizere niko arimo kumubwira. Wigira ubwoba rero niba ufite intoryi hoya ntugire ubwoba nk'uko nguko wakabeba we gatoya aka kanya ndagutegereje turwaniye intambara niba uri tayari ngwino Nyagasani. Lord Omega yarabyumvise noneho kumubwira ngo ntabwo afite intoryi kandi ngo abantu badafite intoryi nibo baba bashaka kugaragaza ko ari abagabo we. Lord Omega nuko nguko yaje ahagarara imbere ati yego sha yego ati Mirima Rute ni we amureba nawe Jojo wagakobwa we ati igihe kimwe rwose wigeze uba
pome y'amaso yanjye. Aka kanya ni amahirwe make cyangwa se ni nk'imyaku ko ibintu tugiye kubirangiza nk'uku nguku uyu Mirima avuga ati ceceka funga umunwa wawe Ochaka. Ikintu cyonyine gikeneye kurangira ahangaha kuri njyewe ni ubuzima bwawe nonaha, ndetse kandi ubuzima bwawe akaba ari njyewe ugiye kubukurangiriza nonaha. Uyu nguyu avuga ati ndimwo kubibona rwose ko intoryi zawe zakuze cyane no kurusha niba ushize cyangwa hatambutse cyangwa se igihe cyashize, mbese uri kwigira uwa danje. Ati niyo wateranye imbaraga nyinshi cyane ukazana spirit nyinshi cyane cyangwa se amaroho menshi cyane na za sekibi n'ibiki byose, ntabwo ushobora kuba wabasha kunshyira hano hasi uko wishakiye. Naho ibyo biganiro byose urimo kwivugishwa n'ibiki byose ndetse ugashyiraho n'imbaraga yewe z'aka gakobwa twamaze kwirukana, nta kintu byakora. Uyu mukobwa Jojo avuga ati yego rwose ndabizi ko nta mbaraga ngifite cyangwa se izo mbaraga zawe ntazifite, ariko ikindi kintu nzi nuko mfite ubushobozi bwo kuba nakurimbura nkagushyira hasi nonaha. Lord Omega amureba ati nyagasani Omega, none se uribuka cyangwa se uribuka amagambo nakubwiye umunsi wica boyfriend wanjye? Uyu mukobwa nta kindi yavuze, yabwiye Lord Omega ati aka kanya nushaka unyice cyangwa se nushake ntungire gute, ariko nanone njyewe nzakwiyicira n'ibiganza byanjye nuramuka utanyishe nonaha. Arabimwibutsa ati uyu munsi ni wa munsi nakubwiraga nzakwica, ati uyu ni wa munsi uzicuza ko wigeze ungira mu bamambure bawe bahariye muri sanctuary yanyu. Oya avuga ati abana b'iyi minsi rwose ni cya Lord Omega, abana b'iyi minsi rwose mufite confidence nyinshi cyane ariko ivanze n'ubugoryi bwinshi. Ati rwose nakoze amakosa ku kuba narohereje umwana kugira ngo akore akazi ko kukwica, ariko kuri iyi nshuro ntabwo iryo kosa ndibuze kongera kurisubiramo, ntibishoboka. Aka kanya isezerano ryanjye ngiye kurikora cyangwa se kurisohoza. Wa mukobwa we ugiye kuba umuntu umwe, cyangwa se ibyo byo kuvuga ngo nzicuza ku kuba waratwiyunzeho, ni wowe ugiye kwicuza ku kuba wari wiyunze kuri sanctuary. Oya avuga ati hoya nta kintu uri buze gukora Lord Ochaka, uravugaguzwa cyane ufite ubugambo bwinshi. Ati ariko njyewe ntabwo naje ahangaha kugira ngo tuze kuvugaguzwa ubugambo, ahubwo destiny yawe ni ugupfa, uri destined gupfa, ndetse kandi ubuzima bwawe ngiye kuburangiza rwose mbigukorera. Uyu avuga ati ntabwo ushobora kunyica ni nyagasani Omega. Kubera iki se? Njyewe nyagasani Omega ndi imota cyangwa se ntabwo mpfa ndi udapfa. Kubita imbaraga, ndetse uyu nguyu mu kumumanuriraho imbaraga bigaragara ko izi mbaraga bamumanuriyeho ni ibibaraga byo kumufata bakamera nk'aho bamushyize muri gereza. Uyu mugabo Lord Omega bamushyira ahantu adashobora no kwinyeganyeza. Ndapfuye Lord Omega baramufata. Uyu mugabo ahita avuga ati Jojo iki ni cyo gihe rwose, genda ujye kumurangiza nonaha. Lord Omega baramufashe ati genda ujye kumurangiza nonaha. Uyu mukobwa Jojo nta kindi yakoze arimo kubishidikanyaho, yagiye yegera gake gake ndamubwira ati genda, ndetse araza yegera uyu mugabo Omega, nyagasani Omega, arangije atangira kumukubita cyangwa se hari ibyo yamukubise. Umukobwa arangije asubira inyuma gatoya, bigaragara ko amukubitishije ibintu by'ibaraga cyangwa se ibyo amukubitishije ibyo aribyo byose. Uyu mukobwa Jojo mu bwoba bwinshi cyane araza yikinga inyuma y'uyu mugabo Mirima, ndetse Mirima araseka cyane, ati Ochaka wa muginga, ati ntugire ubwoba wa mukobwa we Jojo, kuko aka kanya ari powerless, ndetse nta n'ikintu ashobora kongera gukora nonaha, nta kintu yakora. Ati Ochaka we, none se mbega uburyo Mighty arimo guforinga cyangwa se nyir'ububasha arimo kugwa hasi rwose we, mbega we. Umukobwa Jojo avuga ati cyane rwose turagufite neza, turagufite. Bakomeza kumwitegereza ati narakubwiye ari Mirima, ati nicyo gihe cyawe cyo kugira ngo upfe. Agiye gukubita imbaraga biranga, nyagasani agiye gukubita ibintu by'ibaraga. Lord Omega byanga kumugeraho biranga, Mirima biranga, bigaragara ko yahise agaragara nk'udafite imbaraga. Lord Omega amureba kubita imbaraga ariko biranga, bano baratungurwa cyane, ndetse Lord Omega araseka cyane nyagasani, ndetse ahita anahaguruka aseka abareba, baratungurwa. Ati Mirima Ruteni, ati rwose aka kanya ngende umutangabuhamya, ndetse kandi ndi umutangabuhamya w'ibyabaye mu binyacumi bitatu biherutse, ndetse nanone niyo wazana za mbaraga zawe zikomeye cyane zimwe unahishe utajya ukunda gukoresha yewe ngo urazibitse, ntabwo zishobora kunshyira hasi. Aka kanya ikintu nkoza kwari uguplaying along, cyangwa se kwari ukwikina nyine imikino kugira ngo ninjire mu mukino wawe, kugira ngo ndebe icyo urimo gukina nonaha cyangwa se urimo gupanga undebere. Ati Mirima Ruteni we,
aka kanya ikintu wafayirinze kumva cyangwa se utabashije kumva neza nuko izo mbaraga zawe cyangwa se wakoresheje imbaraga zawe ufata nk'imbaraga za danje ari nazo ntege nke zawe. Kumbe bahita bamwibutsa ibintu byabaye ubwo uyu nguyu yarari hari hasi. Uyu mukobwa Jojo yaje akora kuri uyu mugabo Mirima, yamukozeho. Mbese kumukoraho byonyine nibyo byatumye uyu mugabo imbaraga ze zihita zinacaho zikagenda. Uyu mugabo yireba arebana na Jojo bahita ati buriya uko izo mbaraga zakugiyeho cyangwa se ibyo bintu byakugiyeho kubera ko uyu mukobwa Jojo yagukoze bikikuriho, nta mbaraga uzigera wongera kugira. Aka kanya uri umugabo uraho gusa, uraho mbese uhwanye na ba ancestor nta tubaraga natunze inkingi ifite. Atariko aka kanya ngiye kukubabarira, basi ubuzima bwawe ntubwishyure da. Ubuzima bwawe niba aka kanya ushobora gupledginga allegiance cyangwa se ukaza ukaba umuntu wanjye ukajya muri sanctuary ukinjira ukaba umugaragu wa sanctuary, nibwo ubuzima bwawe ndibuze kubuspendinga. Uyu mugabo ahita avuga ati urabizi Lord Ochaka ngende giriti Mirima Ruteni, atangira kwivugavuga ibigwi ati ni ngewe wakoze ibitangaza mu bihe byatambutse n'ibizakurikiraho nzakora ibitangaza iteka ryose, bityo ngewe aka kanya napfa aho kugira ngo byibura nze kuba umugaragu wa sanctuary hitamo kubitisha ibibaraga aramwica. Wikwirirwa ntari igihe wamuginga we ngaho pfa rero, aramwica ahita amurambika hano hasi. Mbese uyu mugabo ni bya bindi bavuga ngo byo kwihagararaho, ubuzima bwe abutambye aho kugira ngo ajye kuba umugaragu wa sanctuary ahita amwica. Umukobwa Jojo arabibona, ubwoba buramutaha. Lord Omega ararenze cyane, ndetse Mirima Ruteni mu ntambara zose barwanye uku nguku niko yagiye, nuko nguko yaciye. Uyu nguyu bamubwira ati kandi wagakobwa we Jojo, wagakobwa we, kubera ibyaha byinshi cyane n'amabara menshi cyane wakoze ukwiriye gupfa aka kanya ugapfira ahangaha. Uyavuga ati oya ati ariko urupfu nicyo kintu cyoroshye cyane, byibura naba nkuruhuriye ndamutse nguhaye urupfu, bityo kubera ko ntashaka ko upfa ugiye gusara mu mihanda mu gihe kingana n'imyaka 7 yose. Kandi sha hari abakobwa b'ibyuki tujya tubona ari icyuki yarasaze Nyabugogo. Ati kandi nyuma y'iyo myaka 7 yose ugiye kuba umusazi mu mihanda y'Inyabugogo uzapfa urupfu mbese rukomeye cyane cyangwa se rw'uburibwe rwinshi cyane. Nyagasani bano nuko nguko barimo kurangira. Uyu mugabo arangije ahita acaho aragenda. Baramubwiye ngo ugiye gusara, nta kindi icyabaye cya mbere nuko yakuyemo inkweto. Nyagasani atangira gutera amasaruto. Umukobwa Jojo nuko nguko yarasaze nuko nguko bya byuki tujya tubona shaho ubwo rwose kabase oyo. Hari nabo tujya tubona tukaba ngo buri aho wasanga ari bamaneko bigize abasazi, bamaneko bahese bamaneko bahe aba yarasaze. Inzira y'ubuzima ni ndende cyane. Kumbe uyu nguyu kirimo gusara yahuye na cya kigoryi yigeze gusarisha kimwigana fati ewani nari narakubwiye, none reba narakubwiye ngo nzakuzanira karabaye runo rugoryi narwo, none aka kanya ndakubona wasaze. Mbese akebo kajya wamugarura. Uyu mukobwa Jojo yigeze kugira runo rugabo rwari rwigiye kwishimishiriza middle point, none narwo rumubonye yasaze. Iyi si ni gatebe gatoki. Ati nari narakubwiye ko ntazamanika amaboko, rwikina cyane ngo nirwo rutumye asara. None nabwiye inshuti zanjye ko uzasara nkakurimbura cyane, ziravuga ngo oya ntabwo byo bizashoboka. None aka kanya reba wasaze, rurigendera agenda kubita bayibaba ariko umukobwa Jojo yasaze. Ati ni wowe wasaze sha, waratekereza nasaze se? Kumbe uyu mukobwa Jojo yasaze. Umukobwa agenda yiruka cyane. Mbese abakobwa bose bari baragiye gushakisha imbaraga, nuko nguko byabarangiriyeho, byarangiye bose bamwe bapfuye abandi basaze. Ariko nanone uyu nguyu nyine nyuma yuko azasara imyaka 7 mu mihanda y'Igogosi azajya azamukana za Rwampara iyo ruguru hose yisarire mu mahoro, narangiza yipfire mu mahoro. za views nababwiraga ngo mundangira ahantu nzajya kuzishakira, ndabinginze muzihorere da, nzajya nzana video muyirebe muyikunze, nimutayikunda muyireke, nukuri rwose muyihorere. Ahangaha ku ruhande wa mukobwa Debbie kumbe yapfuye, noneho amaraso yamushizemo ari menshi cyane. Nyagasani ahangaha ku buriri nuko nguko yapfuye. Harabinjiye ahangaha bigaragara ko bashobore kuba ari abayobozi cyangwa se abandi bavuga ati caca. Nyagasani basanze umukobwa
mukobwa yapfuye. Ndetse ahangaha nagira inama mwebwe muri kureba akangaka ngo bagenzi banyu mujye mubagira inama, kuko isomo ryanyu ryo muraryize murarirangije, ntabwo mwakwirirwa munatinyuka. Mugende mubwire abatarakarebye, mubabwire muti ancestor Inyase yarababwiye ngo nimukore cyane, nibyanga mubifate nk'ibyanze kubera ko mwakoze, ariko ntimuce mu zindi nzira nyagasani. Uyu nguyu yaje avuga ati nyakubahwa, ati hari amaraso menshi cyane uhereye no mu bwiherero, icyumba cyose kirimo amaraso. Uyu mugabo uri ahangaha avuga ati ndatekereza uyu mukobwa yapfuye yishwe no kuva cyane amaraso menshi. Uyu nguyu avuga ati none se ni gute umukobwa nk'uyu nguyu ashobora kwicwa cyangwa se ashobora gupfa kubera kuva cyane? Uyu avuga ati ntabwo mbizi, ariko se n'ubundi ko mu maroje cyane cyangwa se mu mahoteli hakunda kugera abagabo benshi b'ubwoko butandukanye, wamenya ari iki? Baje ko abo bagabo baba baje gushakisha ibyishimo nyine, wabwirwa n'iki? Uyu nguyu yamusubiza ati cyangwa se wasanga uyu mukobwa yakoreshejwe muri money ritual cyangwa se mu mihango nyine yo gushaka amafaranga n'ibiki, kumbe niwe wabikoraga. Uyu mugabo avuga ati ibyo ngibyo nabyo ndibuze kubishyira mu bisubizo cyangwa se ndibuze kureba mu myanzuro, kubera ko muri iyi minsi ibintu byose birashoboka. Muri iyi minsi wasanga nabyo byarabaye, mbese bamuvugiraho ati mu checking wardrobe cyangwa se aho ashyira imyenda n'utuntu twose duhishe, tuze kureba ikintu gishobore kuba cyabiteye. Debi nuko nguko yapfuye. Uyu yasigaye avuga ati mbega ugupfa ubusa we, agakobwa nk'aka ngaka kari gafite n'ahazaza heza cyane ngo ni young promising lady, mbese ubona ari urwaruka rw'ahazaza hagiye kuza. Mbega urupfu apfuye we, ari umu afande ura yego abana bacu cyangwa se abo turi mu kigero kimwe bajya bapfa uku nguku, tukajya tubona abantu bapostinze ngo umwana w'imyaka 10 n'ingahe 20 n'ingahe ngo yapfuye, tukavuga tuti se uyu mwana yazize iki? Bino bintu birababaje cyane. Uyu mukobwa Adina nyuma yo kwangwa n'abantu benshi cyane yaje ahangaha ku ruhande yicara avuga ati ese ubu ni ubuhe bwoko bw'ubuzima? Ubwoko bw'ubuzima nk'ubu ngubu ni ubuhe koko? Ati buri muntu uwo ari we wese arimo kundijectinga cyangwa se ari kunyanga, harimo na papa wanjye rwose nyagasani. Ati aka kanya ntabwo nshobora gusohoka ahangaha kugira ngo njye kuvugana n'abantu kubera ngo oderi iri disgusting cyangwa se oderi nyine iteye asiki irimo kumvamo, irimo gusohoka mu munwa wanjye. Uyu mukobwa umwuka urimo kumusohokamo urimo kunuka nyagasani. Ati abantu bose barimo kunyita ngo ndi umunwa w'umusarani, ngo uburyo ndimo kumwenyura ngo ni shit smile cyangwa se nakamwenyu k'umwanda, n'ibindi bizina byose bibaho bibi cyane. None nanjye aka kanya nta nubwo nshobora no kwihanganira ibintu birimo kumva mu kanwa, mbese ahangaha ari kubumbura umunwa byonyine gusa agahumeka, icyumba cyose kirimo guhita kinuka. Ati amafaranga yanjye yose nayamaze ndimo gushakisha ibisubizo cyangwa se umuti, ariko aka kanya nta gisubizo ndimo kubasha kugeraho. Ati Keti yapfiriye muri hoteli mu cyumweru cyatambutse, umubiri we uza kuboneka mu minsi 3 cyangwa se hashize iminsi 3. Debi yavuye amaraso menshi cyane ijoro ryose ahita apfa nawe birarangira. Jojo arimo kurominga ku mihanda arimo gusara, mbese yarasaze za Nyabugogo. Ndetse na Roda nawe yapfiriye iwabo mu rugo ku babyeyi be ubwo yari yagiye gutakamba kugira ngo bamubabarire. Ese niki twabonye? What did we gain? Ese nikihe twagezeho? Nta kintu twigeze tugeraho muri ubu buzima. Absolutely nothing, uretse uburibwe bwonyine gusa, agoni cyangwa se amaganya n'agahinda, ndetse n'urupfu rudafite ubusobanuro, rudafite igisobanuro. Akomeza kurira cyane n'umukobwa Adina. Ati ibingibi ntabwo nshobora kubyihanganira cyangwa se singishoboye kubyakira rwose nyagasani. Uyu mukobwa yabitekerejeho aruhutse umutima cyane. Ati bino ni ibintu nijye ugomba kubyirangiriza ahubwo kugira ngo birangire. Ndetse uyu mukobwa nta kindi yari afite agacupa ahangaha nyine, hari ibintu uhura nabyo ukavuga ati ahangaha sinakwihangana. Ati Mana ndagutakambiye, mbabarira kandi wakire roho yanjye, ndetse mpimbabazi
roho yanjye uze kuyakira. Bigaragara ko uyu mukobwa agiye kwiyica nyine, yabitekerejeho ndetse afungura aka gacupa gake gakeya cyane. Bino bihuye na wa mugani nkunda kubabwira w'umunyafurika ati se ko twaje ku isi nta kintu na kinzinya dufite, intambara zose turwana ubundi dupfa n'abantu, turwanira twangiriza n'ubuzima bw'abantu, ubundi tuba turwanira iki ko n'ubundi nta kintu twazanye nta n'icyo tuzahavana. Bino bintu bitekerejeho neza wakwiberaho mu mahoro cyane. Uyu mukobwa yanyweye yino miti n'ubundi ni ikibura buryo ahangaha kuri iyi si. Ubanza uhige ko wakoze neza ukibishoboye, naho ngo intwari zarihimuye. Nyagasani, uyu mukobwa nuko nguko yaryamye ahangaha kuri ubu buriri ndetse atangira no kuribwa mu nda cyane, ariko uko nguko niko apfuye, niko aciye. Bya bindi twarwaniye, bya bindi turwanira ndetse n'ibyo duteganya kurwanira byose n'ubundi tuzarangira dupfuye. Hari n'ibizaribwa n'abatazi aho byaturutse. Amazina yanjye nitwa Ancestor Inyase, ntabwo ndi intungane, nta nubwo nigeze mvuga hoya ntabwo karangiye. Pasiteri yaje ahangaha ku ruhande ndetse arimo kwigendera mu mahoro. Lord Omega nuko nguko yaje ahita avuga ati Jesus. Pasiteri yaricujije ndetse Nyagasani yarongeye aramutuma. Oya avuga ati ntabwo Nyagasani wawe ari buze kugutabara kuri iyi nshuro. Uyu mugabo avuga ati muri misiyo yo gukorana Nyagasani uri hejuru, amavi yose azamupfukamira ndetse imitima yose imwiyegurira. Arimo kubwira Lord Omega. Uyu ngo yavuga ati mu izina ry'iryo zina urimo kuvuga ni Lord Omega. Mbese buri wese atangira kuvuga imyato y'uwo akorera, cyangwa se nyine kuvuga buri wese ibyo ashoboye. N'umwami akorera, uyu ngo yavuga ati amavi yose azapfukama apfukamire Nyagasani wacu w'ikirenga, ndetse n'uwo Nyagasani wawe urimo kuvuga cyangwa se uhoraho ukorera azapfukamira Nyagasani wacu w'ikirenga. Uyu nguyu nawe aranaseka cyane uko arimo kubivuga. Umupasiteri ndetse n'uyu mugabo akomeza guterana amagambo cyane, ndetse pasiteri yaje kubwira uyu nguyu avuga ati Nyagasani wacu Yesu Kristo arababarira cyane, ariko uwo nguwo wita ngo ni Nyagasani wawe w'ikirenga asaba imbabazi, mbese araciriritse cyane. Uyu uvuga ati ni gute ushobora gutinyuka Lord Omega, gute ushobora gutinyuka ukavuga Nyagasani wanjye w'ikirenga ukamuvuga muri ubwo buryo buciriritse cyangwa se buciye bugufi? Gute utinyuka, gute utinyuka? Uyu ngo yavuga ati uwo ngo Nyagasani wanyu w'ikirenga rwose araciriritse cyane, ndetse kandi nanabisubiramo ko nta n'icyo ari cyo, ni umuntu uciriritse. Ati njyewe aka kanya ndakudeyarinze mu izina ry'ishobora byose cyangwa se rya Nyagasani usumba byose Yesu Kristo wacu, aka kanya ndakudeyarinze. Ngaho se bivuge n'umunwa wawe uvuge ko Nyagasani wanyu w'ikirenga ngo ari umuntu wadanje. Uyu ngo yahita arakara cyane mu kubita ibibaraga. Pasiteri ashyiraho akabibiriya avuga ati reka sha, iyo Bibiliya iri kumwe n'umwuka koko Bibiliya ikingira pasiteri. Uyu nguyu mu gukomeza kurwana, uyu nguyu yashyiraho Bibiliya avuga ati oya, imbaraga zishobora byose zirarenze cyane. Uyu nguyu yahita arambura ibiganza byombi kugira ngo arwane, ndetse mu kurwana pasiteri yikingiriza Bibiliya. Abantu bizera Bibiliya ndetse bakanizera n'Imana nyine ivuga ugwa muri Bibiliya bizera ko isengesho na Bibiliya n'ijambo ry'Imana rirenze cyane, ndetse mu kurwanisha Bibiliya uyu mugabo nuko nguko yatangiye kubura imbaraga. Ati mu izina ry'ishobora byose aka kanya ndakurwanyije Lord Omega. Reka ndetse Lord Omega inkuba zitangira kumukubita. Bigaragara ko Imana ya pasiteri ifite imirimo ikomeye cyane, cyangwa se ikora imirimo ikomeye cyane. Nuko nguko Lord Omega yaguye hano hasi, ndetse pasiteri akomeza gusenga cyane. Uriya yinyagambura hariya ku ruhande, bigaragara ko misiyo ye Imana ye ntabwo irenze. Sinkunda kubabwira ngo habaho Imana nyinshi se, na Nyagasani cyangwa se Imana yo muri Bibiliya yaravuze ngo ntihazigire indi mana muzigera mupfukamira cyangwa se ngo muramye. Nayo irabizi ko zibaho ingo Imana ya Lord Omega ngo uwo yita Nyagasani w'ikirenga turabibonye ntabwo ariyo Nyagasani y'ikirenga. Lord Omega nawe nuko nguko yapfiriye ahangaha arabunaga. Nyagasani we ntabwo arenze wapi. Nyagasani wa pasiteri bigaragara ko ari we ufite imbaraga ahangaha ugereranije na Nyagasani w'ikirenga. Urakoze cyane Lord Omega nuko nguko yagiye. Uyavuga turakoze cyane Nyagasani iyi ntambara uyirwanya ukayitsinda,
ukigaragaza neza cyane. Ndetse pasiteri akomeza gusenga. Hano bakomeje bavuga bati umukobwa Jojo yaje gukira ubusazi bwe. Barangiza istori yacu turangije ati umukobwa Jojo yaje kurikavaringa ubusazi bwe, yarakize nyuma y'uko Lady Omega yarabaye defeated cyangwa se yaramaze kurwanwa. Ariko nyine uriya mukobwa Jojo baje kumufunga, bamurega ibyaha by'ubwicanyi, gushimuta ndetse no gukora katizime. Katizime ni iriya mihango nyine batambamo ibitambo, ku buryo baje kumukatira imyaka 25 muri gereza. Nuko nguko inkuru yacu yarangiye cyane. Ati ubuzima bwanjye buri broken, ubuzima bwanjye burangiritse. Nta nubwo ari ibyo gusa, Adeyemi wa mugabo umwe nyine wakoreye miliyoni 33 bakazirya inda yaje gufungwa na leta kubera ko yari kontara ya leta bari baramuhaye. Bamucaginga icyo bita embezzlement, ni ibyaha byo kunyereza umutungo wa leta, ndetse baza kumukatira imyaka 9 muri gereza. Nyuma ageze muri gereza abona ibyo ngibyo atabishobora, ahita yiyahura yipfira mu mahoro cyane. Ati Nyagasani tabara, cyangwa se ubi ruhande rwanjye, kuko aka kanya ndabona rwose mfite intege nkeya muri ubu buzima. Amazina yanjye nitwa Ancestor Inyase, ntabwo ndi intungane, nta nubwo nigeze mvuga ko ndiyo. Reba hano hasi ukande ku ibuto ya like niba aka kantu warakarebye, igitekerezo cyawe gishyire hano hasi. Byanga byakunda ufite uko byumva n'ibyo wakuyemo, cyangwa se n'ikintu wakuyemo utari usanzwe uzi, andika igitekerezo cyawe hano hasi muri comment, nurangiza wigendere. Ariko nanone niba utize uzigira ahandi, kuko njyewe ubutumwa bwanjye nari naratumwe ndaburangije. Aba bafite babyumva, urukundo mbakunda ni nkihwa mbafite ku mutima cyane.